Akazi kanjye ni ukunzanira abakobwa beza, eh? Abakobwa beza. Urumva akazi kanjye karuhije? Akazi ko ndumva ntabwo kari kagoye. Kandi natwe tukwijeje ko ntabwo tuzagutenguha. Ibi ni ibintu dusanzwe dukora. Gusa ntabwo aramo amafaranga gutya mu ntoki ngo ayame. Kumbwira ngo murasohokana, iyo mugiye gusohokana agutegera moto ukagenda wicwa n'umuyaga, cyangwa agutegera taxi Biterwa. vatiri. Hari igihe anegera moto, biterwa ubundi. Ndumva harasigaye umuyaga ukagenda uguhuha. Urukundo no kuvuga ngo rwagusazije. Oya sha, ntabwo ari ukuvuga ngo rwaransajije, sibyo. Ndamukunda kandi nawe arankunda nk'uko wakunda undi wese. Dore uyu atwumiyeho. Uyu nta nubwo rwose azabona isoko. Abantu musigaye muzana hano. None ndebera abantu musigaye munzanira, ndebera. Mwagiye mujya ahantu mu mijyi mukazana abantu basobanutse. Ariko baranabishoboye ni ukuri. We Biri, njya mbona uzana ubugoryi muri aka kazi. Hari igihe uzazana ibintu by'ibibazo mu kazi kanjye nkakumena umutwe. We Joe! Karame, boss. Dore uko ameze nk'inurumbuzi y'amazi. Umenye ko akazi kanjye ariko kagutunze we nyoko. Uranyumva we? Kumva ameze, boss. Ahubwo nyishyura vuba vuba kugira ngo Kuri ino nshuro ho ntabwo nkwishyura ahubwo. Uvuze wumve neza. Wanjye wariye ni menshi. Banza wumve, uramuka utanyishyuye barakumena umutwe. Bande se? Umenye ko muri iri shyamba atari njye njyenyine, atari aba bantu uri kurebamo Uzi hano. ko ngenje mba nje njyenyine. Uri kumva neza? Ntabwo mba nje njyenyine reka. Aka kazi nkora ntabwo wagakora uri wenyine, nanjye mba mfite ubwirinzi bwanjye. Yes, boss. Harimo neza muri target 2. Nahita mbisoza. Mushiremo naza n'ibintu by'ama Uretse by'amategeko y'ububiretse. Naza n'ibintu by'amatatizo uhita umumena umutwe bana. Ni akazi hano. Tuza ariko, tuza tuvugane. Kuri birumvikana. Cyane cyane ndabwira uyu nguyu Dudu ugiye kujya i Kigali. Yego mama. Dudu, Ndakubona. dore ugiye kujya i Kigali, mwana wanjye. Yego yewe. Zitonde, uzitwararike rwose. Jya mwumva ngo hari ubusoresore. Ubwo rero mwana, uzitwararike ntibuzagutera inda. Isi we. Nta santima zigomba kuzamo. Nimba ngutumye kuri misiyo, genda uyikure utahe. Ugomba kugakura mu mutima kuko niko kagiye kugutunga muri iyi minsi, kuko nuzanamo amarangamutima barakurasa ugapfa. Uzaramuka uzanye ububwa mu kazi kanjye, nzaguturitsa umutwe. Turi kumvikana?